umuhanuzi nyawe abagarutse kandi abamanutse abagiye kubakubita icyanditswe. Imana irangije ibwira umugaragu wayo Mose iti ngiye kuguha abantu banjye, ngiye kuguha intama zanjye uzazishorere kandi uzazigeza mu gihugu cy'isezerano. Nuko baragenda bazenguruka mu butayu ngo bamaramo bw'imyaka myinshi igera kuri za 40. ngo nuko Imana irababwira ngo igihe muzagendera mu mategeko yanjye nzaba ndi kumwe namwe kandi nzagendana namwe, nimuzicwa n'inzara n'inyota. ariko nyine Abisirayeli ntabwo bajyaga bemera kubera ko ngo bwari ubwoko butagonda izosi, ariko Imana ikabihorera ikihangana kuko Imana ari urukundo kandi ari inyembabazi. Nuko Mose we ariko yahoranaga n'Imana kuko Imana yaramwemeraga, kuko Imana yaravugaga ngo dore umuntu nkunda unshimisha kandi unezeza, nanjye aho nicaye iwanjye nkaseka, ngo ndamwohereje ku mubumbe, ngo mwohereza ku isi kugira ngo ayobore ubwoko bwanjye. ariko dore ibintu biba bitangaje, icyo nkundira Imana yo iba ari seriye, kandi Imana ntabwo ijya yivuguruza na rimwe. yivuze ngo nzaguha, ngo nzagukubita ifungo, ngo kuko wagenze neza ukanga kujya ututarika, ngo ukanga kujya utw'abandi, ngo ugategereza utwo nzaguha. nanjye niyo mpamvu Imana yagize gutya, irangije iravuga ngo uyu mwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira, reka mukubite umunwa. hari igihe kimwe ibyo bita ubupfu nzabihindura umugisha. turangije rero uko Imana yabwiraga Mose ngo bayobore, ngo kandi ngo uzabambutse inyanja itukura. Ebana bageze ku nyanja, Mose ngo yari afite inkoni, ngo arangije ayirambura ku mazi, ngo ahita ahinduka umusenyi. ngo nuko Abisirayeli barambuka, ingabo za Farawo zije ngo ziratitira zose zishiriramo, kuko zari zishinze. umugabo wari ufite ukuboko kw'Imana, ayobowe n'Imana. ariko Abisirayeli bamaze kwambuka nabyo ntibabyemera. bari abantu nabo bari batangaje, yewana kabisa. ni nka ba bantu hano ujya ubona ku isi ugasanga umuntu ararira, amafaranga yarabuze, nta n'ikintu na kimwe turiho, kandi banki iriho nka miliyoni 50. urarizwa n'iki ko twe tutagira na 0 kuri konti? se turahoze kandi dushima Imana kandi ikatwishimira, kandi koko twavukiye 9. niyo mpamvu twebwe duhora twiturije nta kibazo, kuko Imana yaravuze ngo muhumure nzabakomeza kandi muzabeshwaho no kwizera kwanjye. Mana ni nziza, Mana fata pisi, kuko twebwe turakwemera cyane. ubu uri kumwe n'umuhungu wawe wohereje ku mubumbe, araza aravuga ngo uzakoresha umunwa naguhaye, nta diplome n'imwe naguhaye. Ebana kabisa, wowe uzakoresha umunwa, niyo certificate nkuhaye, kandi koko nzawukoresha kandi mbyizere, kandi koko igihe kizababwira. ntago ari nona ngo kuko iby'Imana ngo ni gahoro gahoro, ngo ni urugendo. ntago ihita igukubita ifungo, kuko iri gukubisa ushobora guhita urengwa. ni gake gake, ni nk'umucuruzi muri butike atangiza 100,000 atazi kazubaka etage ya miliyoni 100. niyo mpamvu iby'Imana ni seriye we, nawe ubyirukamo nta n'ubijagatamo we. ibintu biba bifreshi, ni ku murongo. mugira amahoro y'Imana, mwe mukora neza kandi mwe mukiranuke, igihe kizababwira. ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo bita ubupfu njyewe nibyo nigaragarizamo. biratangaje, ibyo babandi babona nk'ubupfu, iby'Imana ni Imana yigaragariza. ntabwo Imana izaza kukwigaragariza ufite ikofi yuzuye amadolari. reka reka reka, ngo Imana yigaragariza abanyantege nke.
ebana nzategereza mpaka ku iherezo rya nyuma, kuko ijambo wavuze ryo nta nubwo rihera. Njye nzizera umuremyi we, yaravuze ngo nakumenye ukiri urusoro mu nda ya mama, nkumenye utaraba urusoro, kuko njye nari nzi icyo naguteganyirije. Mana ndagushimye kuko uri Imana itabeshya. Mama muri kumwe n'umuhungu wanyu, Imana yitoranyirije. Irangije umukubita n'izina, iramubwira ngo witwa Ineza gira neza, ngo kandi nkukubite n'irindi zina, ngo sinzi njya nibaza impamvu bayanyise, nitwa gira neza wigendere, cyangwa bamwita Jo, cyangwa bamwitiriye Yohana umubatiza. Yese reka ngerageze gukora ibyiza nanjye, genda nzemerwa mu gihe gikwiriye. Mana igihe kizagera ukubite kandi undemere 8.